turagarutse. Vendredi, vendredi, weekend tuyinjiyemo. Ariko tuyinjiyemo harimo inkuru nziza koko pe. Ubundi icyo gihe ngo byagenze gute? Amfata ikiganza anjana mu isi y'intazi. Reka kumfata ikiganza kanjana mu sirimi mu isi y'intazi. None se akijya muri gereza byagenze bite? Bajina mana wazenge mana bamu indale indale ziratinya kandi izo ndale zari zishonje zari zishonje zanga kumujya. Mujye tukibaza ibya Titi Brown, umwe mu basore nawe watawe muri yombi azira gusambanya umwana utaruzuza imyaka, urubanza rwe ukaba ruteganyijwe umwaka utaha. Mugiye muri Nirake ngo nyuma yuko abanyeshuri ba kaminuza babujijwe gutaha, byagenze bite se? Amasa nuko ndikumva ndi kubishaka abanyigate gabanyigate amanenga gucumita ntaye ukwiteresharije kuri neutraliza kuri neutraliza. Ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwagize gutya rwanzura ko Ishimwe Kagame Dieudonné Prince Kid uyobora kompanyi ya Rwanda Inspiration Backup yahoze itegura amarushanwa ya Miss Rwanda arekurwa na gereza nyuma yo kumuhanaguraho ibyaha by'ihohotera rishingiye ku gitsina. Bamwe bakwira imishwaro abandi bati ndishimye cyane presidenti umufana w'amavubi bana namukundaga cyane n'impamvu abona gahangananye na janga afite no vuvuzera Imana ihori hoze gushima Imana bibindi. Hari abatari bari bakabyizera bati bagara preskid nyine twumva ibyishimo we afite nyine dufite amatsiko kumenya uraho neza preskid wawe mufite amatsiko se uya we nyine we ari kwiyumva gute nyuma y'uko urukiko rufashe umwanzuro rukamurekura nyine baye umwere nyine we kwiyumva gute cyane iki kimera kumbuye kubona hanza urumva urukiko rwiyumva gute hanza aha. Ubundi nyuma komenti ziba komenti koko hano muri iki gihugu cyacu n'ahandi nasanze serivisi nziza zijyanye n'ibikoresho byiza kandi bigezweho yaba mu gufata amafoto amashusho graphic design ndetse n'abakoresha drone usibye muri Innostar Studio. Ariko ubundi mero kubera icyo utagira ishyari kubera ko nabonye abantu barigize n'ubundi bakennye niyo wagirisha rize gukwego tagupesa kubera icyo uvuze ibyo ntago na ishari uzimpamvu ishari ridatwika iyo rigize urababara cyane gute nigeze kurigiraho mbona sinari basha umuntu ugira ishari aravunika arafite yawe uzi kuba ari ibintu by'umuntu ukibagirwa kuba ari byawe ukagiye uruvuga ngo ngo arabeshya nguriya mufungo arababeshya ntawagira ngo birya ngo marabeshya ntaza afite ngubira n'ibiki ngo kira kizungu bavuga ko ngo yubatse ngo wapi ngo nakara kawunga ngo ni credit urumva ibyo ni ishyari kandi ibyo ntibiba bigupesera dore nka kino cyane kimariye amazi. Reka bamwe bati Gimi Gambia we singi abantu gahangu ku mutima buri aragowe abandi bati ndabukira kobo imani mukira kangu Noskovi wagarutse ku rubanza rwa Prince Kid cyane muri ubu buryo Kid bamugoragoje baramukaranga ngo barebe ko yumuka aranga aratema
Munyeke nawe bati twaratetaga kandi umuntu yasabaga n'urukundo nta nibintu birimo ngo by'imibonano y'ibintuza byo. Wati Imana ni byose bavandimwe muyizere gusa. Nyamara ibi nawo bitaniye na ya filime muri burebe aho muzi na pininzi link yayo gusa turi kuwa gatanu. Abandi bo bati tubonye indi mpamvu yo kunywamo twari twarabuze impamvu yo gukora agapati hano none ubu hano hari agatimu tugira turaza gupati. Reka twikomereze eregani na na hari aho byanze munda wibuka iyi foto hamwe n'iyi maze uyu we arandika ati aya mafoto asobanuye byinshi urukundo ruzira uburyarya burya uwo ukunda uzemera unamupfire ukuri ni guhera urinde wiyemera ati ki utegetswe guhita urongora uyu mukobwa erisaba kurwanishaka uzamukwi nka cyangwa uzamukwihene iwacu turazigira ubu ufite inka yego naryo furagira inka rahira ubu inka ifite indi yima madafaka faza faka. Ese ndimba nyuma y'uko urukiko rwari rufashe uyu mwanzuro ubundi ni iki gihita gikurikira mba amakuru yo arihuta muri gereza amakuru arihuta cyane ubu yamaze kubimenya ndetse ubu yamaze no kwitegura gusohoka ariko uba witeguye utiteguye mu gihe ari uwagiye kuri Twitter niba yamwiyitiriye ibyo byo ni mubimbaza we yanditse ati ndagarutse Imana irabikoze amahoro ku banzi banjye reka dutangire urundi rugendo ariko koko se nibyo yavuze wavuze ngo iki nago navuga ngo avuze iki kikambaye cyane icyo navuga nuko namaze nyine kureba ukuri kuri ko kumeze ariko nanone mbona umwanya wo gushimira cyane cyane inzego z'ubutabera zo mu Rwanda ndetse na leta y'u Rwanda kuba yashyizeho gahunda y'ubutabera nk'ubu ariko nanone mbona umwanya wo gushimira cyane cyane nyakubahwa perezida wa Repubulika kubera ko ubwo benshi bari batekereje cyangwa se baciye n'iteka ko ibintu byarangiye yego yababajwe n'ibyabaye nk'umuntu ushyira iterambere ry'umwana w'umukobwa imbere ariko mu bushishozi bwe mu bunararibonye bwe asoza avuga ko yifuza ko ubutabera bwakora akazi kabo. Ubu ni iki wabwira babandira bahumurizwe n'isezeranyo nibyari biri kuri iyi mihanda yacu kuri uyu munsi wo ku wa gatanu wikendi turayitangiye eregani na na murabizi ko mba namanukanye na Inostar Studio ku bindi bisobanuro amagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp 0 7 0 1 8 9 2 6 ushobora gucisha ubutumwa bwawe kuri website yacu ariyo www.inostarstudio.com kandi bafite promosi mwebwe mukunda icyitwa ifoto iyi weekend si yanyura yabagabanyirije 20% muri iyi minsi mikuru tugiye kwinjiramo urumva siyo atari deal amazina yanjye ni Hirwa Redemptus reka mukomeze muryoherwe nibyo ngenda mbagezaho mukora subscribe almost like share na comment nawe ku munsi wo kuwa mbere muzagire weekend nziza mwee.